Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiranye ibiganiro byacu. Murabona ko twinjiye muri ya miti yacu, muri bya biganiro byacu twebwe, tuba aho tuba tubaganirira turi kumwe na dogiteri Habumuremyi Innocent, umuvuzi gakondo wabigize umwuga, umuvuzi gakondo wabivukiyemo atari bya bindi byo kubeshya abantu bagira ngo babarye utwabo. Muri aka kanya rero tugiye gukorana ikiganiro n'umuvuzi gakondo wacu kivuga ku ndwara benshi bibaza indwara n'iki. Ese indwara ubundi indwara iravurwa igakira yego, urukingo rw'indwara mu buvuzi gakondo ni uruhe? Ibyo rero nibyo agiye kudusobanurira, ntimucikwe. Umuvuzi gakondo wacu wa wundi w'umuhanga tuzi twese agiye kubidusobanurira. Dogiteri Habumuremyi Innocent, muraho neza? None amahoro. Abakunzi bacu badusabye ko tubabariza indwara ni iki. Icyo ni cyo kibazo cya mbere baduhaye. Indwara ni iki? Ese mu buryo gakondo nk'uko uvura ubuvuzi bwawe gakondo bw'umwuga wawe, indwara ishobora kubonerwa urukingo, bimwe twita urukingo. Turatangira duhera ku ndwara ni iki. Murakoze cyane, banyita Habumuremyi Innocent nk'aba umuvuzi gakondo w'umunyamwuga. Muravuga muti indwara ni iki? Indwara havuga bivugwa indwara igihe umubiri wahuye n'ikibazo ukaba mu butaraga bwawo utagifite imbaraga, cyangwa se hari ibintu byangiritse utagifite ubutaraga bwawo. Ubwo rero mu rurimi rw'igifaransa tuvuga ko la maladie est une altération de la santé ou bien d'un organisme vivant. Rero niba warugize uti ese indwara zaba zituruka kuki? Ubusanzwe indwara muri gakondo mu buzima nyafurika mbere yuko umwaduko w'abazungu baho, indwara tuzizi ko zituruka ku bintu bitatu ari byo ibingibi. Birashoboka ko umuntu aba yishe amahame cyangwa se amategeko y'umwimerere. Birashoboka ko haba yishwe amategeko y'Imana. Birashoboka ko haba yishwe amategeko twita sosiyali. Icyo gihe rero mu gifaransa twavuga ko peut-être on a rompu la loi divine, peut-être on a rompu la loi de la nature, ou bien c'est peut-être on a rompu la loi sociale. Icyo gihe rero urugero rwa buruye ushobora kuba tuvuga ko wishe amategeko y'Imana, nk'igihe ushobora kujya kwiba bakagukubita ukagira ikibazo cyo kurwara inkoni. Icyo gihe wishe amategeko y'Imana. Ushobora gusambana ukarwara sida cyangwa se indwara mu mibonano mpuzabitsina. Icyo gihe wishe amategeko y'Imana. Noneho loi de la nature, ku mategeko loi de la nature ushobora gufata nonaha wowe ukaba uzi kurwaye asima ugahita ufata umwanya wo kwiruka nkuvana ugera muri kilometero, ntabwo uzarenga metero 50 utituye hasi kandi uvuze ko ufite crise asimatike. Icyo gihe hari wishe loi de la nature, uzi ko muri karemano umuntu adakwiye kwirukanka kandi arwaye asima. Ushobora gukurira etaje ugashaka kumanuka hasi usimbutse etaje nk'eshanu, icyo gihe uzaba ufite ikibazo uzitura hasi uvunike n'uvunika, uzaba wishe roi de la nature. Noneho roi social ushobora kuba none, murabizi ko dufite ikibazo cya covid ku isi hose,
ushobora none guterura ukavuga ko ukeneye ukeneye gutemberera mu duce runaka bitemewe wagera ugasuza umuntu wagaruka ugakora mu maso kandi uzi neza ko bibujijwe ko umuntu yikora mu isura igihe cyose waba wasuje umuryango wakoze ku kintu utizeye icyo gihe niba ukoze mu maso ukarwara COVID-19 icyo gihe uba wibuke ko hari icyo bishishwe loi sociale ni ukuvuga ngo amategeko leta yasabye ko yubahirizwa ntiwayubahirije gutyo icyo tegeko wishe ritumye haboneka iki indwara ibyo rero ni uburyo ki indwara zibaho n'ibiba byapfuye nk'uko wabyibazaga noneho hari ikindi cyo kumenya ubwoko bw'indwara ubundi indwara ziramoko menshi hari indwara bavukana hari indwara z'umuryango hari indwara zandura hari indwara malformation ushobora kurwara kuvuga uri muzima ejo bundi wazageraho ukarwara imbasi icyo gihe hari indwara naturelle hari indwara spirituelle ziterwa n'imyuka hari n'indwara kiritirire icyo gishobora guturuka ku muco w'igihugu runaka nk'amahumane murabizi amahumane ushobora gusanga mu rwanda turwaza amahumane ariko mu burayi batarwaza iki amahumane hari indwara dushobora guturuka kuba kuri kiritirire amarozi ushobora kuroga icyo gihe ni umuco hari ibihugu wenda bishobora kuba biba bitabamo amarozi nzi rero sinifikasiyo ibisobanuro by'amarozi nibyo ngibyo urakoze cyane kuba udusobanuriye indwara ni iki noneho utwihanganire tukubaze ikindi kibazo ese muri ibyo bice by'indwara utubwiye nk'indwara ishobora kubonerwa urukingo mu buvuzi bwawe ukora gakondo n'imiti yawe ni iyihe ndwara ni izihe ndwara zishobora kuba zabonerwa urukingo mu muco gakondo mu buvuzi gakondo bwawe ukora kugira ngo n'uyifite abe yabasha kuba yaza kuba yabona protection y'iyo ndwara kugira ngo atazayirwara urakoze cyane ubundi protection iki ese indwara mu buryo bwa gakondo zishobora kubonerwa protection voilà protection ubusanzwe tuzi neza ko ni ugukingira cyangwa se mu kinyarwanda cya nyacyo cy'abakurambere bacu bivugwa ko ari ugutsika ni ryari bakoraga gutsirika ni ryari bakoraga urukingo ubundi urukingo rukorwa mu buryo bwinshi ariko bumwe urukingo rukorwa umuntu atararwara indwara ukamukingira ko atazarwara indwara ubye cyangwa se ushobora gukingira umuntu nyuma y'uko indwara yayirwaye noneho ukayimuvura agakira ukaba wanga ko yazongera kugira ikibazo ikagaruka mu buzima bwe bwa buri munsi icyo rero nicyo bita protection nuza rero protection ni uburyo bwo gufasha umubiri mu kwirinda indwara ubundi protection nanone ni cyo kigendana no kuba wavuye umuntu gentile wirinda ko indwara yazagaruka nanone protection nyafurika nyarwanda ibamo ibintu bitatu kimwe ni preventive ni ukuvuga ikingira indwara ikindi protection gutirika bishobora kubamo curative bishobora kuvura indwara ikindi gutirika ni protectrice ni ukurinda ko indwara ifata umuntu mbere y'uko ayirwara noneho hari aho yenda ushobora abantu banyumva bashobora kwibaza bati ese ubwoko
gutsirika cyangwa se ubwoko bwa protection nubuye ni ibiki bishobora gukorwaho protection zigakunda umuntu ashobora gukorerwa bizwi neza ku isi hose ko protection nyinshi zibaho iza mbere ishobora kubaho ko umuntu aba yirinda kurugwa mbere kurugwa mu buryo runaka kohererezwa amashitani kohererezwa imyuka mibi mbese kuba agresser agresser avec des entités amashitani cyangwa imyuka kuba kwirinda ko yagufata ushobora no kwirinda hari gutirika umuntu bamurinda aksida cyangwa ibi bashobora guhurira mu mayira agenda hari na protection ikorerwa abasirikare b'ibihugu bimwe na bimwe byo hanze birabikora cyane aho baba barinda ko umusirikare yaza uhura ukunda kurwa mu gaco karayimonite ajya kugira aho ashobora guhura n'ibibazo akadeviya kuva umuti mumusaba kudeviya akanyura ahandi cyangwa akanyuza ingabo ze ahandi hari n'abakora protection contre les blessures umuntu akabaho yenda kugira ngo atazakomereka akora protection kugira ngo atazapfa koswa n'umuriro mu buryo runaka hariho noneho na protection zikorwa mu buryo buri wese abaho yubahwa n'ikiremwa muntu aho abantu abenshi baba barakora izo protection bagira ubwo bavuga ngo kanda kandi iluminati ni protection ziba zarabayeho byarakozwe n'umuhanga ubizi ubishoboye kandi ubizi neza rero muri protection nk'uko dusanzwe tubizi akunda kubonekamo uburyo bwinshi cyane akunda kubonekamo abantu bafite imbaraga n'ubushobozi mu buryo butandukanye protection zose zibaho ku isi zigendana na kirazira iyo protection ugukoreye protection ugutirite akubwira bimwe na bimwe udashobora kurengaho kugira ngo upfe ube wa za protection zatakaza agaciro tuvuge ugutirika we agombye kuba ari umuhanga ntabwo ubwo bushobozi ufitwe n'umuvuzi wa gakondo uwo ari we wese nubwo hari ababyitirira baba badafite n'izo mbaraga zibaha gutsirika bamwe bakiyemeza ko babirazwe na base n'abasekuruza nta n'aho bahurira n'ubwo buvuzi ndetse wenda yaragize amahirwe yo kujya kubigura cyangwa se kubibona kuri ku mavidewo cyangwa se kuri filime akishora tegeka njye kubikora bamwe bihita bibagiraho ingaruka ku buryo hari n'ujya kurangiza umwaka byamugiriyeho nabi bimwe mwumva ngo uriya muryango ngo wicwa n'amashitani ngo bakoresha amashitani ukabica benshi baba barabyitwereye nabo abyo mu gisekuruza cyabo yarabiramutse abyo mu gisekuruza cyabo ntacyo bibatwara nta n'icyo mu buzima bwabo ntacyo bibatwara uwutirika rero agomba kuba azi neza amategeko ifoke iri metrize iri memorize le roi de la nature et roi de la culture ni ukuvuga ngo agomba kuba afite ametiriza neza amategeko amahame y'umuco amahame y'imana isaba agomba kwirinda ibintu by'ubusambanyi ku buryo iyo agiye mu busambanyi cyane iyo agiye mu busambanyi cyane cyangwa se akaba ari umuntu w'umujura umuntu w'umunyengeso mbi umuntu utagira kwihangana utagira urukundo gutsirika kwe ntacyo kuba kumaze aba ari imfabusa gutsirika rero bigira amahame n'amategeko agendana nabyo urakoze bwana dogiteri none kuri icyo gikorwa cyo gutsirika watubwiye ko abavuzi gakondo harimo bamwe na bamwe bagenda bishushanya bakora ibyo batazi bashaka kurya utwabandi nk'uko natangiye mbivuga ese koko icyo gikorwa cyo gutsirika
kuko kigira umumaro iyo protection umuntu akaba ayifite nkaho nk'umuvuzi gakondo wabivukiyemo w'umunyamwuga ndetse watubwiye ko wabirazwe n'ababyeyi bawe ese koko iyo protection nawe ushobora kuyikorera umuntu iyo ndwara ikaba itamugeraho bien sûr que oui ndavuga nti yego nibyo ubundi protection nkuko nashotse mbivuga ntabwo bikorwa umurimo ukorwa n'uwo ari we wese waba ashobora gutsirika umuntu kandi bigira akamaro ushobora no kuba uvuye ufite imyaka 20 cyangwa 30 uvura ariko itsirika ryawe ntacyo ryageza kuba utsiritse ariko iyo wabirazwe kandi bikurimo biri mu maso yawe igikorwa ukoze cyose cyo gutsirika kigirira akamaro nyiracyo nabivuze utsirika n'utsirikwa bose bagira amahame ariko njye ndabikora kandi mbikora neza kandi bitanga umumaro ngira gutsirika nanjye nzi nkora kandi nzi neza kandi bigirira uwo mbikoreye akamaro waba afite ikibazo rero mu buzima bwe bwa buri munsi cyangwa se umuntu ugira amakenga wese akaba yakenera urukingo rwamufasha kwirinda bimwe na bimwe mu bibazo amashitani indwara zimwe na zimwe zandura mu buryo runaka yatugana tukamufasha kandi mu buryo bwizewe kandi bwiza kandi bikamugirira akamaro arakoze cyane dogiteri wacu nshuti bakunze bacu rero naha ikiganiro cyacu tugihiniye na tugisoreje ubwo mwumvise ko abikora kandi ari umunyamwuga atari ibintu ashakisha ku ruhande umugane rero waba afite ikibazo abashe kuba yamukorera protection kugira ngo ubuzima bwe bukomeze bugende neza murakoze cyane turabashimiye kubw'uko mugoma kudukurikira ibiganiro byacu naho ubutaha ibiganiro byacu nagahoraho murakoze cyane amahoro y'Imana bane namwe